Kuri uyu munsi tariki 27 z'ukwezi kwa cyenda tumanutse mu ndirimbo zigiye zitandukanye zigiye zifite udushya twinshi zigiye zifite ibintu byinshi byaziranze ariko kuri iyi nshuro rwose tugiye kwigarukira ku ndirimbo zasohotse kuri uyu munsi ni indirimbo ya Bruce Melody igiye iri kuri korozano ku mbuga nkoranyambaga akaba yayise ngo iyo foto indi ya The Ben ndetse rwose abantu benshi bakomeje kugenda bakunda cyane iri kwitwa Plenty Love niko yayise ndetse akaba yanatangaje bamwe mu bo agiye gukubita ibihembo bigiye bitandukanye nyuma yuko rwose bagiye bashyira hanze amazina y'indirimbo ndetse bakayavuga neza nk'uko yari yabitangaje iyi ndirimbo ya The Ben bita Pretty Love harimo udushya twinshi twagiye tugaragaramo harimo ibintu byinshi byagiye bitangaza abanyarwanda ku buryo bumwe cyangwa se ubundi ni indirimbo yasohotse hagana mu masaha yo ku gicamunsi ndetse rwose ayishyira hanze yifashishije YouTube channel ndetse n'andi n'izindi mbuga nkoranyambaga agenda akoresha mu kugezaho imiziki ye abanyarwanda indirimbo ariko kandi nanone abantu bakomeje kugenda bishimira ariko banayigarukaho mu buryo butangaje aho igiye ifite amashusho ameze kimwe rwose n'aya Bruce Melody ndetse cyane cyane ko ya Bruce Melody yagaragayemo ari gukurura kenda k'imbere nk'uko The Ben nawe aherutse kubikora mu minsi yashize abantu bakamuvuga nabi abandi bakamutuka ibi rero Bruce Melody nawe yabonye bishobora gucuruza nawe aryungamo arangije ajya ku mwenda w'imbere arakwega yenda kuca yenda kukuramo plastike ibintu biba biri kugenda binyereza imihanda biri kugenda bicangacanga hano hanze ndetse bigenda bikoroza izi mbuga zacu nkoranyambaga ndetse abantu benshi bakagenda barushaho gutangaho ibitekerezo ngira ngo murayibona ifoto ngira ngo nimba muri kureba neza murabona ko Bruce Melody nawe ishangara imereye nabi yabonye ibi bintu wa muntu w'ibi bintu biragabura ibi bintu biragabura reka tubigarukeho rwose umanza bigabura nanjye hari rwose umanza ibi bintu birimo agafaranga reka duhure mu bindi biganiro naho nje ni Mr. Hit cyangwa se Mr. Stoy Talker aka The Game Changer.